abantu tuziranye mu mwaka washize ntabwo ariko bikimeze ndyarahindura abantu bakuze ugenda n'amaguru utagamo umva mbabwire ariko umwe mu bakobwa bihuse nanone nta muntu ujya winjirira urugo rwacu ko yiboneye ntabwo bishoboka ikibazo umugabo niwe wari umusirikare ariko nabona n'umugore byaragiye ku ikoze none nanjye yangize ku ikoze ndi kuvuga uwo munsi ujya kuri tere nari indwaye ariko bitatuma ntajya mu kazi ndagiye nawe ngeze kuri tere abantu batansuye ndwaye ndabizi ko abantu benshi mwabimenye regisi yakoze live abibwira abantu abantu mwese mutansuye muzi ko turi inshuti nabibitse aha boro nabibitse aha boro ni ukuri kw'imana uzansezera abantu bose nakoreye amakosa yarasezeye urumva ko wari utwibye regisi yahise abaza akagenza ngo ngwagira ngo pasuwadi yiwe urayizi kandi ni pasuwadi ya telefone ni ya momo yahise abaza ya cyane njyewe iyo umuntu amemukiye namukundaga kubabarira biragoye aya muhobeye mu kiganiro nganya mbira nose umazemo uburyohe bwawe urareka nkubwire nimuzabona umuntu akora ibintu bikanga akagerageza bikanga muzagende murebe neza ko abantu bari impande akenshi atabarya ibintu byo gushwa mana mani nimba koko ari byo umuntu waba umwanga ku rwego yamukorera biriya bintu koko nimba ari sabe shareka nkubwire the choice live amita de chiza ndi hano ku isibo ntabwo ni njyenyine ndi kumwe na go best niyo kampani yonyine ushobora gutuma imodoka ibicuruzwa byawe bivuye hanze ushobora kuyituma kontineri yawe ikaza iri sefu icyo usabwa ni kimwe cyonyine hamagara 0788351928 ubundi bakuzanira ibicuruzwa byawe hanyuma ndakwakiriye murakoze cyane meze neza yego sha meze neza cyane komeze neza murandeba kumune kazuru kari gushashagirana ni konsa abona muri na mesa fito mutwa meze neza ese mukoresha YouTube gusa dukoresha aya YouTube gusa cyangwa hari n'ibindi bintu mwashoyemo ndavuga ko amafaranga nanjye nayo numvishe kumva sinamudusa umuntu asigaye afite amafaranga aha afite umugabo aha yaterewe ivi ntabwo akihebye ngo ntabwo azashaka izo baguterewe ivi yagushaka afite imodoka afite inzu halo ariko abakobwa mugirira irihe banga ibanga se ni irihe niryo nabazaga ntaryo ntabwo turi twenyine meze neza meze bon cyane cyane urababaje kuba umudu wundi wari urimo ari yigumyamo ura ni wowe nari ndi muri iyo modu nziza n'ubu niyo ndimo meze neza cyane kandi se lorene ndabizi ko utazi france lorene yes lorene ya faransa twarakize faransa ko twakize nacyo kikatwiga umeze ute se sava ndabibona kuri sava wambaye amata nanjye ndiyo undi nka iyi nkundi nka inka iyi nkundi nka zigukundi nka birasigiye ni ukuntu uvuze ngo ukunda inka hari igihe uvuga ngo ukunda inka cyangwa wowe uri inka bagatewa ngo cyangwa wowe uri inka koko se nibyo nibyo by'ibike niyo cyangwa uri aha ariyo oya nkunda inka ntabwo ndiyo ntuzi umukobwa muramugana cyane ubu ntabwo ari umukobwa nawe urabona ni umuke umubesite uyu nguyu urabona dusa ni uko ubaje ngo turavuga abana b'iwawe wenda nzu umwe uzuhe ubwo ni ngewe ubwo ni uwo ngewe mi karame nawe uri mu kiganiro mwana wawe ndahari ntuzi wagize ukuntu ugenda gute uzabura ukuntu ugenza inshuti yawe nyine mbwira uburyo ubishakamo nabayeho nabi shantu usebye kuri the choice ntacyo bakwimye kereka ikidahari tinya ahantu ya mu kiganiro bakaguha inkoko bakaguha na ji icyo ushaka cyose ni fresh juice apana ji nta amazi muma the choice
ubutwariye inkoko irimo umuceri nibibazo turahaze niyo mpamvu dufite amagambo umva ki yo tutaragera kure ngo tujye no mu bindi bintu unyibagize ibintu twambitswe nande ndashaka kubabwira rero mu mundebe nzuminga guhera hasi kumweto uzamuke hejuru bamufasha gatara aheri hasi umva aheri hasi ungire neza ndashaka ko ibirenge ariko bigaragaza neza kabisa Nuko gasa n'imodoka yawe. Igo sha pesi. Vuga ngo Imana igira neza cyane. Imana igira neza. Imana igira neza Miki. Abantu tuziranye mu mwaka washize naga ariko bikimeze. Ndyarahinda. Abantu bakuze ugenda n'amaguru utagamba. Umva mbabwire. Ariko umwe mu bakobwa bihuse nanone. Sha mureke mbabwire. Sha mbihuse. Ngiye wibintu nane ubwo nzi ikintu nabivugaho. Semi ibazi nane ubwo uratega uvuye kuri moto ku modoka. I'm going to go to the car. Oya, ariko ugomba kuba kwicara imbere kubera ko. Uri cyane kuri Regis. Komana Regis. Regis na nyoko. Umbara. Mana isi ni ruko bazi. Nta muntu ujya winjirira urugo rwacu ko yiboneye. Ntabwo bishoboka. Ikibazo umugabo ya niwe wari umusirikare ariko nabona no mugore byaragiye kwikoze. None nanjye ayangize kwikoze. Siki n'umwe. Oya, ungira sukama ko kanu none nanjye. Nanjye yangize kwikoza. Sigendere impu. Ndashaka kubabwira rero bakobwa muze hano tuganire. Ako gasaha banzu firika ako gasaha. Shayisa nabo navugana nayikuye mutanse. Ako ko mwizose. Nka ya. Mpavuge singombwa rwose. Mubanze munyumvire rata. Kiza nishaka kumukuramo amagambo. Naga. Oy. Karagasa. Nange mukanya sinzi tumiya nayo. Karagasa. Karagasa yakaguze mu mugi. Okay. Uri gushaka kunya nawe ndakugeraho burekana rero aranyigira akumbwira azambira turahera ku musatsi ah inda gukore musatsi uyu musatsi na wikoreye inda gukore makeup shamana numu mama ukorera mu mujyano kwa arabizi pe na arabizi bamwita arabizi kabisa ntago nzizi narye ngiki nukuri opfe gukoresha nge nakunze kunya gushyira akaza Francine Francine buraze gukora makeup yarankoreye arimwe nenge mu kiganiro kwa Helena arambira ngo zigarura none wijyanye nijyanye Nimba ushaka kwambara neza imyenda ya caguwa myiza. Unique. Right? Ndashaka kubarangira. Ndashaka kubarangira hano wakambara neza. Narababwiye ngo abantu bose mwagiye murabizi iyo ugivuga ngo ni Miki wanyoherereje. Bagukuraho 10 ku ijana. 10 ku ijana. Uri kumva? Noneho njyewe nubwo nyine mbifata nkaho mbamamariza n'umuryango kuri njye. Ayo mafaranga nawo. Mani biri seri. Ndose nakubambwiye. Oya. Senje yankorera ubuntu. Sinzi niba barangiye ngo ndi kugenda mu kigare. Nabo nkore. Yaki kintu. Kwa mama zareka mbibabwire. Muri mu kigare. Abantu mushaka ko bize baranyambika abanyambika neza niyo mpamvu nababwira. Bagenda kuri imiri ko mugenana n'iki. Abantu mushaka. Bagenda kanegere hano. Abantu. Akora none banzu jumenya kuntu bicara mu iyo mini wapa. Eh, bicara. Bicara ikira gutya. Umva mutwihanganira cyaro ntikiradushiramo. Uracyari mu busanzu. Ndacyari mu busanzu. Yego. Ako mureke tubeseriye nimba ushaka kwambara imyenda myiza bambika abantu bari seriye guza se yego abakobwa beza bari seriye ariko guza yego nata nabafite amashuri adashiduka bajyayo none oya ndega umukobwa mwiza ntago ari ku isura ni ku mutima bazabasha sibyo rata nge ndashaka kubabwira mujye kwa Obedi abambike imyenda myiza ya caguwa nimba mukeneye n'udukoti twiza wambaye neza bro n'ukuri wambaye neza pe murakoze cyane wambaye neza byo no bya office eh Ya office kabisa. Na nabonye akazi. Eh? Aliko ala ayayo yoro ni mbe fiko mvuga ngandi ngura yarya wenyine. Mike nzaguhamagara mpa. Maze biri serie. Ubuza gi hosting anze mwira ubuntu. Nta kibazo ese nabonye fante bibiri. Fante bibiri tuba nimba ukeneye kwambara neza imyenda isa neza ukabuberewe gana Obed shop akwambike. Nyine ugiye uvuga ngo ngende umukiriya wa Miki. Ako kantu ugiye ukibuka ndi umukiriya wa Miki. Aho kure 10 ku ijana.
ugira noneho ukuntu wabimeze ushaka kuba ufite ubunebwe uri mu rugo ushaka kumpamagara Miki wamperekeje kwa bede turajyana mfite umwanya ndakujyana uri umukumva nta nubwo wakitegera uraza ukamufata ukamupiga mukagenda imodoka yarabonetse inka yahanye ikindi kwa bede tubahakaje iyo kinjira iyo uvuze ngo urumukira wa Miki ibi byose urabihabwa mugende muri benshi imyenda ni make yego Obedi kuri kumutinda. Obedi iwe muntu wamamarijwe. Niwe muntu mbonye Miki yamamariza bishyize mu mutima. Umwanya munini. Obedi. Washoye neza. 0782 9 3 4 6 0782 9 3 4 6 Nukuri kwa Imana Obedi ni uri kongera mwiza muri iyi minsi. Wari narugeza muri iminsi byo. Sinzi ibintu uri kurya. Ariko ubu numvise. Iyo urya kukombore gusa ngo nuko ubumeze. Ibyo nsinjya mbirya. Sinzi nibyari byo. Inka yanjye. Misha nibuze kubushize wabo. Ibyo ni biri seri. Arwaye ubushize. Nagiye mu bitaro. Bose waba warwaye iki? Narwaye marayi. Cyangwa nzi mbabariye ngiye manze gusaba imbabazi. Urabizi ko nahise ngenda mu ntara. Subizi twase tujya mu ntara. Abantu benshi Oya abantu benshi narabarakariye ariko ngiye urabizi ko ryaje nahise nyakana naguhamagaye mvuye yo eh wenda kuba urambabariye ndakubabariye wowe yego urakoze abandi bantu ni nawe abantu wa mbere mbaje sinandwa nabyikaga ko narwaye abantu batansuye ndwaye ndabizi ko abantu benshi mwabimenyereje si yakoze live abibwira abantu abantu mwese mutansuye muzi ko turi inshuti nabibitsa habora Nabibitsa habora n'ukuri kw'Imana. Kaza umbwira ngo turi inshuti imana iminsi ngaye mu bitaro ntungereho. Bro, no, nibyo bintu bibabaje. Cyazereka nkubwire Titi ndamushimiye. Titi Brown. Siwera. Titi wo kwa Nyambo. Yego. Best wa Nyambo. Yarayibonye ko ndi mu bitaro arahamagara ahagera ariko twari tugiye gutaha. Ndamuhamagara ndamubwira tugiye gutaha. Titi nyine yerekanye urukundo. Nyambo yarabizi. Ese Nyambo yarabizi. Ese Nyambo ese inshuti yanjye. Hari nundi rero umwana mwiza pe nawe wabibonye akayitaza live inde sote uri gukora kuri DC cream hey we ntabwo yaje ku yego oya ni inshuti yanjye nukuri ku Imana yabibonye live ako kanya ayitaza ahantu nari ndware kandi hari kure urubwariye he nyabugogo hirya ese kucyo giye kurwanya nyabugogo uri kanombe twebwe tingira hafi Ese urabizi neza ko nari mfiriye kuri tele. Kwari turi gushotinga aragwa. Navuye mu biganza by'inguni ni kubita hasi. Iki? Buretse. Byagenze bite kugira ngo wisange mu bitaro? Ukuntu byagenze. Duhere mu gitondo. Oya, ngiye guhera nka mbere y'iminsi itatu. Aha, twagiye. Sha nari maze iminsi nyine numva ntameze neza. Uri kumva? Narya ikintu nka kigarura. Abantu mugiye kwandika muri comment ngo ubwo yarinda siyo. Bye mbibabwiye simbi ko. Deka nyine mba wabaye iki muri mini. Uri kumva? Nge mama na yarahindutse. Yahindutse kenshi. Uri kumva nyine insinda. Urya bikagaruka. Sha nyine meze nabi. Yatangiye bimeze nka grip. Eh. Turabana. Eh turabana. Turabana. Ba besto. Oya, turabana. Oya, ba besto nago bizi. Oya turi inshuti turi inshuti nibaza reka turabavandi abese yabivugiye oya arakuraruye uhindiye muki no se ubundi ariko ubushuti ni nawe best no turabavandi mwababese eh ababese uko mbyibutse abati ngo nge mbona twarabaye abatwini banza wumve rada chamazi nyine mari iminsi numva ntameze neza njya ghostinga ntameze neza cyangwa namazi ijoro ryose ndataha kagira ngo giye arenze namazi ndataha shangeze mu rugo numva no grip ndabeshye kamisoma kandi twagiye muhazi ndabyibagiye kandi twagiye muhazi tuvayo nyine numva nani n'umutware yego twe twagiye gukora zira vlog twakoreye muhazi cyare jise yagushyiremo akantu oya Navuye mbabwira ngo ndumva naniwe cyane. Imodoka ingeza mu rugo bo barakomeza nyina ndaryama. Nabyutse mu gitondo narembye. Ariko niyo maze iminsi ntiyumva neza. Mu minsi ubyuka mu gitondo? Narembye. Wisanga kuri tele gute sekano rugo. Oya. Kuri tele se ubanje iminsi. Oya, ndi kuvuga uwo munsi ujya kuri tele. Nari ndwaye ariko bitatuma ntajya mu kazi. Ndagiye naho ngeze kuri tele ndaryama. Ndabyuka turakina pe. Twanakinnye neza. Niwo munsi nakitinze neza ndwaye kurusha indi minsi yose
wanakitinda ubwo ngo ruri hafi kuri fari finali nubundi nari meze nk'umuntu giye gupfa mhm sha no numva ikintu cyose nange kuzamukana nkakigarura yanjye none nangira gutangira ncika intege bajya kunchakira makara bagira ngo bandoze ba mama kara inkuri kuri cyeho ni wayibabwira ko nge ntago mbyiba baguye amakara nge bamwe ituri kuri tere nyine kwa kunda ababyeyi bavuga uyu mwana ashaka kuba bamuroze nagiye ngiye kuyaruka numva ngize sesem uyu ne wankurikiye agiye tugira ko tutangira kuma okay ntemera ho wowe ubuzi neza urumva ba mama ndivuga ni mama regisse red yatekereje ko ashora ko yaramubaje sundi nta hantu wariye Oh, yeah. Mikiara langi, njia kutoka tu kwa mengine na dura kwa rejisi, nari mozi mu mukobwa utalia pe. Oh yes, of course. Obungu wenda biara hindus. Ya kura gamu mu, yara mese mu mano tunzu kwe ni mi nubio kumu. Nabgan hamazi, ashora kwa yake mu, ni muera fat, umoji serguruchi. Mikasi gani arakai wenda mafanta, ibiki alikuwa hakindi kina kuzama mukano. Rumba, bari kumeleza makara. Iki cyano nozi kintu kibabaje uziko kuri tele ya regis buri ari nshaka kabina ni marwariye urumva nyamara regis ari kuzamo regis iki kirego muri kucyumva kare uri kugarukamo cyane regis ah nozi rwariye ni kwa regis hari ni tele rwarwariraho kwa kera abantu rwarwara iwawe wari warwara wanje se narwara gute hari umuntu rwara mu bintu bye eh ndivuga nkandi rirwaza oya nabo ni rwaza ndiye numva ntameze neza wena nubwo wakiroga shuti nayisubika navuga rika mbireke na ariko iyo uri bujye mu kazi kabandi ubugomba kugenda uwo muntu akanabona kurwaye nta kibazo yibwirire inkuru twigendere mburetse uretse mama yisa bona ko nyina amuhereza amakara aramubwira ngo somaho urebe niba waru nuruka arabarindi kese none oya yanwe buriya miki yari yambaye ikanzu sinzi ko nambwiye ati arayarambwiye ngo ndi gutitira muhereza ipantaro ndambwiye afata ipantaro ariyo wambaye njya kugushakira amasocks nkiciye aho ngaho twicaranye nyine ahantu mubera basa iyo umuntu afite ikibazo nk'icyo ngicyo ubwo umukuramo ibintu bimufata nk'amano cyangwa amano nyine urumva yari akunje cyane yari gutitira byatari no nago nayashatse ako kanya we kimereza amakara yahise haguruka ajya muri toilette kurukirayo amahirwe nyine sinzi ukuntu abandi urumva yari kujyayo abantu bakamwihora akagaruka sinzi ukuntu natekeje wamusangayo namusanzeyo ijambo yarambwiye ngo rurenda apfuye bro iyo dutinda ari guhita uko kwako ndi ukuntu yayunamye yari guhita agwa muri toilette kandi toilette ni amakaro none sinzi ukuntu narwanye kugira ngo mukureyo ajye kugarurira hanze nyine bro nari mufashe nanjye sinzi ngo byageze hasi ko arumva kuno bankiniyeho umva kuno byagenze barambabaje ikintu cyambaye mana ari kubyumva umva ikintu cyambaye yo nese mvuga ati mu bebe ni muremure nago agakubita umutwe hasi kuko arirawe ndi kubona leta menere nge narwanye n'umutwe ajyana igice cyose umutwe ngukigeza hasi neza ndabwa namufashe kuko none akori ari cyakoze induru navugishe Parishi swa wari gukinera ruguru abari wari wiherukaga ryari shaho no kuri ntago nyiheru ntago nayo nyiheruka ne wiherukaga nyine nka ryari nyiheruka se mbaye iki muri u Rwanda ari umuntu utabaza ako kantu ka ikindi kumva hano turuka erumva nyine nanuko byagenze duta kuko twa turi gukora hafi Yes. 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 Yes.
Ya, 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 ya,
nagakobwa ka ufite nakabesto wibuke ko no muntu kubajije icyo kibaza akuze ngereka nkubwire sishaka ko nyigusubiza nandwo niteye ko kamera ihari njyewe ndu mwana mwiza ibaze ko nange mbizi na muntu umwana mwiza ijana ku ijana ariko ndabizi ko ndu mwana mwiza ijana ku ijana ndagerageza apana 33 ku ijana oyi 99 ku ijana iyo rimwe niyo nyine yabaye ntase mi wabaye kimino minzi nararakaye ufite ibintu byinshi uri kundaka niyo uri kumva njyewe iyo umuntu ampemukiye ampemukiye namukundaga kubabarira biragoye exactly wani wewe kubabarira man bivuze ngo regis yitonde njyewe kubabarira bira ibaze ko nange mbizi turi inshuti nje nkaza ari nje nta n'umwe ndakuvuga umuntu yampemukiye nje ndaceceka iyo mukiye ndaceceka simvuga tekimo simvuga indabirundanya byamara kuzura fuso byamara kuzura fuso yarambaza ari kuhamagara uri kumva ni umutware oya anyize ngo ni regis anyize ngo ni regis uri kumva byamara kuzura fuso nyine mbona kukwihanganira bitagishobotse ngiyewe ndakureka uri kumva nkaba nagenda nkamara n'umwaka umpamagara sinkwitabe naravuye mu buzima bwawe eh wowe uhita wivira mu buzima n'ubwo indiranga zakuvane mu buzima bwawe nabuvuye mu buzima bwawe inka yanjye ngiye mitambuvamo nkakwihorera nkagenda tu we ku giti cyawe none arugivugisha mu nyina akahita kuvugisha ngiye nabo nzi kwigira indyarya ngiye niyo twaba tubana mushambanza niyo na aya eh warubeshye ngiye bango niyo twaba tubana mu nzu uri umugabo nyina ukanzengereza njye nafata akavarisi nkafata utwangushye wakahukana njye nago nyine najya gutonga n'umuntu ngo turwane duserere nagunga nkagenda mwitekerezaho basi nkagaruka umujinya washeze ko ngengira umujinya nyine ubusaba ko umuntu andeka nkatekereza kuko njye iyo tuvugane yawe iyo soneru yimbe yego ninde yego rata shabona uri kumva harya nari ngeze na ubuka bisaba ko twitekerezaho ngira ngo nimba ngize umujinya umuntu andeke nimba mubwiye ngo ndeka nsohoke cyandeka nge hano uyitundeka ngende unyuzemo nk'amasaha nk'atatu ubone kumamagara nyine nsanwa tuje wakoze kutwigishwa urumeze kubera ko ngize umujinya nyine umwe wadanjuka nyitambika nawe naguhutaza ngiye mba nshaka kwita ngenda ku ruhande nekereze kuko njye ushaka nko gukora akantu gatugasanga utonetse ibintu byinshi byinshi byose nayo narabitse ngiye mba ngira ngo umuntu ahita andeka ugira inzika rero nta muntu n'umwe kuri isi utagira inzika uretse ngewe arererere yese ujye ubana nyigira nta muntu rega hari ikintu bita ngo ahari igisebe iyo hakize hitwa inkovu sibyo ariko hari amavuta akora y'inkovu oya Yesu ahantu yageze Yesu ahantu yageze uzi Yesu sha ibintu of course kiza kumubabarira naramwakiye kintu uvuga nabyo yewe ndababarira ariko biva kure yego hanyuma rero musanze mumeze neza musanze he sister wansabi uri mushiki wansabi ntabwo rubizi ngo aya makuru yabyaza umusaruro mushiki wansabi Tsabi wa kamushiki ndatukubyumva Tsabi wa he Tsabi wa Musanze eh nubwo niwe ubwo ndiwe ubwo ndiwe ngo waburi nka musaza wange nawe ari kubera wabikonfirmye nyine mikara biguhaye tubikonfirma bigaragara ko bifiteho ne amakuru meza nyine yego umva yo mfite yarayo nyine mbwira meza nako uvukana ntsabi turavukana baba ikise turavukana baravuneza ntsaba mwaye sava cyane cyane ariko yego subira wona nabameze nabi wambaye neza thank you gakasaho wagakuye cyane reka nkubwire yarakaguze narakaguze adaba nazo wari gutegeza ko wakaguze ubu ngubu eh ubundi turi sanga hiko yagasaha subuga kari kubara byo byose kari kugiye yego rat hajivuka seze kuri the choice nazo ngozi kibi hari ndiko sa twapfa nabizi ko nari ndiko sa twapfa wenyine umva mubwire babu buzimo byararangiye babu nawe ibaze ko ako babu mupi ibaze nawe ibaze ko nawe ni wanswe ni wanambwiye ngo pole mwari nge na nje twaje tujye mu ntara mwe mwagiye mu ntara mwe uko biri birumvikana na babu se babu we mwaza kubyivuganira
wo yareka mbimubwiye kuri cano yanyu ego mubwiye babu umva zuminga zuminga babu zuminga babwire babu babu umva mubwiye babu nzuminga ngiye mbwire babu babu turi incuti sibyo babu mwana wanje oya musaza wanje turi incuti kubana narwaye ntonsure nugira ngo byarangiye uze kwitekerezaho ubifateye nimba nyirwaye ikoresha kanama abifate ko nyirwaye unsure nako kuri mama ariko apa unsure kuri mama none ibaze man yange kunsura afite imodoka essence iva kicukira hanaba ijye nyabugogo nangara niba bitari igenze ku 10 kwa nese kubera iki ntahamenye kwibyibwira rata mureke uri nyibwirira essence iva kicukiro ijye nyabugogo ntago arenze 10,000 yego nese babo utunze imodoka ya miliyoni 500 koko uburi bibi ariko nyuma yaragusenda byibutse ko yagusuye yansuye tuvugisha ukuri tekeza mu migisha amazi iminsi ubona babuna ngo yagusuye ye ubwo yaransuye cyane abo kana muzagakara uvuga ngo babu niwe muntu mu bantu bose bagusuye cyazereka mbabwire kuko yakuza ni imbuto eh harya mba nabyibaki eh mu banyamakuru bose cyatuziranye babu ari umuntu w'umugabo hako nanjye mukayamaza gukoresha inama iki nawe umuntu w'umugabo mbivuze kuko hari the choice we the choice life kandi tukitwa tugeza hano rata wowe nago ndakwakira neza mu kiganiro ubu none ndakwakirije yitwa nde akora iki nitwa umuhoza Lorraine Lorraine yitwa ivuze tuwe ari kutubwira ngo umuhoza ndo mukinyo subuhoza nde bamuhoza bababa nawe babureka tagu subuhoza bande bangare reka nguhereho uri kureba hasi dira uzinda dira muri hasi muri hasi ndirira aho nga tureba tumaje yange ntaje ngamasha ni nka niba ufite amarya nka ya migi wabure ko miki ntarira ntibiba wazamuje uri amuhunguri hara hepfo ubanze DJ Trick ushagwa na DJ Trick ndamukunda pe tumugomagaye mu kiganiro eh muhamagare ujya ku hazmanye ndimwa ari muri ari bwizeje bazajya mu kazi ako se kushaka imyenda bavuye hano babimbwiye kiza kubera cyagirishya ahubwo mufite imyenda mu murangire umukiriya yego y'abahungu oya twe twambika abakobwa ariko urumva ko uhombye twagiye kurangura ubonye mu Burundi mu Bushinwa imyenda y'abahungu myiza imishinwa none reka mbabwire ni nge uzajya ubiyambikira kiwajuje miki abahungu ni nge uzajya ubiyambikira ariko namenye impamvu imodoka yabone nabwo reka mbyihorere reka mbyihorere nubwo namenye aho wayiguze aya mafaranga wayiguze amaho yavuye ntabwo yayiguze yarayihawe ase kuki ufata gift ni gift yampaye ukayima agaciro yavuye muri ya password muri ya password oya yego uratukira filime warugeze tumukinyo wa filime yego yonyine yo nyine kandi filime wakina kandi ndo muhiya filime nyine zose yego nyinshi nguri muri zingahe ndi muri ebyiri iyo ni iyihe ndi kwa regisi muri filime regisi na nyoko mwana wa miki no mo muri filime bita imbo mbabwire tension muri mujya kuvuga umugabo wanjye mujye municara muvuge mutuje nimuka muvuga uko mubonyerega cyarane cyiza nawe ujye umubaza nyine uri seriye akaguru kandi umwana na internet cyaje umuvuga neza cyangwa itangiye ni ya ni ya ki ga marira yancha miki ko kuducira ku muro ndi gukina kwa reje muri filme zo kwa regisi no mo hove inkovu subwo usuka arayizi inkovu inkovu ntayuje naga ari ni filime nyine ni filime y'ubuzima to ni filime yigisha ubuzima nese suri anavugaga a naga ari we e naga ari we sha washobora kuba ari ni boroze mu kiganiro friki ndakwinginze boroze mu kiganiro boroze mu kiganiro friki binon hano ngwino bagusuhuze ngwino bagusuhuze hano bama ikifuzo bambwira ati umuntu ito uri amuhungu uri hari inyuma niwe wenyine nshaka kureba yego hera hari iyi niba gushaka cyane zira ngufashe mikoro ni njye wo kwikundira se ah ngo shemana aya muhoye mu kiganiro ngaganye mbira n'ose umaze mu buryo bwawe oya ni ngira muhoye
Bueno, mara mu byo umazemo? Ubu ndakunufuranga. None ze mikoro kwaye kuyo. Eh murakoze. Ubanze umushimire neza. Akoze umyamaye nkanje. Ubu ngo washakira gumura amasegonda abiri yo nyine. Utaye ikiganiro kirangiye. Isubi kinini kinene. Nane yesa byo. Murakoze. Yego. Nimeze neza. Meze bon. Ewa ari murakoze. Miki. Ewa na kabisa courage mu byikora kandi Imana iguhe umugisha. Eh warakoze kumuntu. No kumfan, right? Oya nwese kugukunda byo kubikuye. Kuna fan badakunda. Byose kabisa, thank you so much. Oya nago bibaho. Si byari byo. Ejafta kazi niwe mwana bangavuye kufushaka. Urabona kazi ni bikapu. Urabona ko nakubeshya kari. Eh ni namwiza. Iwacu na muzika arya nejo. Nejo ubundi bazagenda ariko ejo. Eh. Iwacu na muzika ageza bera hehe buriya. Nyagatari. Kandi twagiye ejo twagiye. Kwa oya kwa gatandatu nyema mfite akazi rego. Oya nyezanye. Eh kwa gatandatu mfite akazi rego. Cyane ukuri urakoze uramwana nkunda nyine kunigirira vibe unge njya mureba. Ni umwana mwiza ariko DJ Trick. Ibaze kiyo ndi kureya yari batatu ari we mba mbona. Uramenye ni umukristo. Ni umurokore buriya. Akose. Wowe ni umukristo. Ngiyewe na ibindi uri gutekereza simbizi ngiye mfite umugabo. Nanjye nta bindi navuze Miki. Mfite umugabo. Madam umunyamakuru. Eh. Ah. Na kabagabo twabonye yego ra. Muri abagabo bose mwabonye wanje Salim. Namonye kuri oneya cyangwa ibya koze yego rat. Ngo murajya he ko twaje. Yego. Niba higame twaje ariko ma. Cyazere kamabwire murasetsa. Uri mu munyi. Yo. Akwa. Abakobwa bataragurirwa imodoka. Sha nayo niba tutegereje bihanganye wenda Imana izabibuka. Karihuse. Mike. Ako mikina umupfumu ufite? Umupfumu wanjye ni mama. Akajyamara ntabwo atagusengera ndakanyaga. Njyewe reka mbabwire. Mama wanjye ndabizi kansengera iterambere ryose ngera no kubera mama wanjye. Umva wakupiye iPhone yawe. Na Android yashyizemo antoneri iPhone. Eh. Shana gwa musebya gutyo. Uri kumva? Kwabishyona amafaranga. Njye no kuri kw'Imana. Sha nyine to nange arije yambure ibintu mvuga. Mama. Eh ngiye bundi mama Imana itamurumbanza rwe nasenga niwe muntu kanukagereranya Imana nabantu yegura mukunda ariko ntukavuge nanye navuze ngo Imana itariho nasenga mama ntage gumba kuvuga ko Imana itagomba kubaho ako se nkawe turi kubura niki kiganiro Azemiki kasege azemiki ugoko ubutizi kigarejo bundi nako ngusize kigarejo mu ntara ngarutse tsanga ufite imodoka none uvuga ko ako miki ari komi amarira se oya nje ni munzuminge mu musubira mu biganiro bya kera muraza mutubwire Miki nago warahindutse pe warahindutse totally n'imivugire noneho Miki twajya gatuvugana mbwiye ngo n'ukuri iki bimba ndi kukubwira nibyo ariko ngo ari kumbwira ati byihore nimba dufitanye ikibazo twagifitanye ubwo uravuge ngo narabyimbye yego rata filme ebyiri yarejisi imaze ite tugo yarejisi kari nyinshi akina hari short comedy hari n'amafilme arangira bafite zose zirimo yes yakuciki eh yakuciki kugira ngo akintu yanciye ako kibintu uri kuvuga ntaguri nta kibazo ufite yageze ute guya muciki kiki se kugira ngo ajye muri filme neza kugira muri filme arajisi bafite igitambo batanga kugira ngo ajye muri filme ye uzindirimbo y'abakristo bavuga ngo wanciki Yesu wanciki wanciye iki umugabo wanje yabonye ufite imana ko yabonye ufite iyo mpana niyo mpamvu n'icyo gicuye nava ye arabamenye ni wacu byarahageze ariko se miki iyo bageze kuri regisi rero wagira ngo babaye isura wirakara di abagabo baravuze di imana yawe yes cyonyine cyane nashumva abanciye ikindi ubutitire ngo ni ngo ngiye kwabwira titire muzakoresha Miki wa regisi arize mu kiganiro oya abonye imarya ngo abonye tricky arasara yibagirwa ko regisi bakundana live ndakubonye ndakubonye ntumboye amasegonda bini washakiraga umuntu yego ratakomeza unyibwire nese nimba umuntu nese nashakiraga musaka ishaka amasaha mugiye mureka tubwire abantu ko tubakunda bakiriwe ngiye nimba utampostinga nkiri ntuzatushe kumpostinga navuze cyakora anniversaire napfuye cyakora anniversaire yanjye hari nk'igi umuntu wamutavugana Ugaye kubona kabana nka kuri anniversaire yawe yafashe ifoto ya amagambo nkasa uri inshuti nziza uri umuvandimwe none ngiye ikintu kirenze nago mirya screenshot ngo mbi posting ndabireka
urabitaruka muri make Yesu uje ubona ko ari inkyabanani ari byo abantu njya sikinishuta bamwe abandi nkabarika ntago ngiye we ntago nkunda uburyarya wenda twerukanaga nka 2020 wenda mikari mu buzima bugoye ubonye bitangiye gukunda sha akunda ko gatukunda oya si niyo ngo arabona mufitanye ikibazo nge baba hari benshi cyane oya haruwaje none uwo ngo mani mugiye mureka ndabizi neza kuzema mugiye mureka tuba abantu beza yego kugarukira umuntu ngo nyine si cyaha apana si cyaha umugarukira hari icyo ubonye afite birashoboka arabantu batinya umuntu utameze neza urugero nka yego reka nkubwire yego nkanje buri nshobora kuba natinya ko umuntu ameze nabi ngiye kukubwira iki ndina mutinya afite ikintu rero nimba rero ushobora kuba waransize mu bibazo ukagaruka byarashize umva ko nabonye inshuti ziri mu rugo rwego ngezemo cyane wowe uramfashe untaye mu bibazo birarangiye uragarutse ugarutse gukora iki umva ko nanye nabonye izindi inshuti ziri mu kiciro ngezemo muri yo level rimwe ukuvanga abantu muri yo yasise tubareke oya ikintu ndi kuvuga nago cyo nabahemutse gusa nimba ngiye warame mu kiciro ukansiga mu bibazo ukagaruka uje gukora iki ariko sibazo birangiye mike nako yagufasha mu bizakurikira akavuga ngo wende bwa mbere byaranze umuntu utarashoboye guhandoringa ibya mbere ukumva ko yahandoringa ibya kabiri koko ibya kabiri ufite ubushobozi ntabwo wabigoye waramenyanye n'abandi nawe rero niyo mpamvu yagomba bisaba ko ibya kabiri nawe yabyimenyera yifitiye biba bisaba ko Yesu agira neza ibya kabiri nawe yabyimenyera Yesu maze akufagira amafaranga angahe amafaranga umaze gutunga menshi nangahe 3,000 by'amadorari oya cyabanyarwanda 3,000 nyine igihe umwana akeneye gufashwa ibaze kadusebereje kampani rayo yemba nabi mwana niyo nigeze gutunga urambaje niyo niyo ntunze aka kanya cyangwa amafaranga menshi maze gutunga kandi ndakureba aho kwibwira nanjye ndababaye mu kiganiro okay ngo ikosori kosora amafaranga menshi maze gutunga nangaye amafaranga menshi maze gutunga subwo ngubwo ni ngombwa nyavuge amenshi maze gutunga nyine yawe atunze ashobora kuba atari ukifite ariko warayatunze amafaranga umubare mwinshi w'amafaranga atunze ntabwo ibyo biri imbumbe ntabwo ibyo biri necessary kuko aba harige ntabwo biri necessary kuko amafaranga ntunga nshobora kuyatunga uyu munsi ejo nkongera ngatunga ndejo subwo urumva ibyo bintu nyine ikibazo cyane wacyumvise amafaranga menshi apana amafaranga menshi watunze nangaye ayo ntabwo ari necessary wasanga noneho ubu ngubu ari ayo menshi mfite ariyo mfite uwa aka kanya kikwereka abakene rero ni iki ngiki uravuze ngo ndi umukene abakene mara ujye muremera aka kanya demera sha demera muremere demera hehehe amafaranga yanjye nakwita Miki meza amafaranga amafaranga yanjye ntabwo navuga ngo yayikiza taransuye ariko mi sinasabye imbabazi Miki yasabye imbabazi ntabwo amafaranga yanjye yavamo aya mafaranga ni bya bibiri bishyashya nayo kira yampaye ingoma senkisa ntari bimuri ntabwo nayo se kira guhemba bibiri oya njye namubwiye ngo ni nshyashya ni nshyashya ntanubwo yampaye mpakerega yahise amereza inoti nyarambwira ati inoti nshyashya nawe zifite kira yarakize kira ye n'umuki mana dadi kira yarakize reka mbabwire ariko kugira amagambo abiri ubwira kiramani kiramani sha ngiye rero kiri we mugeze wo mbura icyo mvuga yo kibone sha nukuri ko imana mbura icyo mvuga shagishake kira karamenye uri igisobanuro cyiza nyine cy'umugabo uri kumva ugira umutima mwiza uzi gufasha udashobora guprofita umuntu nyine kugira ngo amufashe ngiye kira nyine yamfashije ibintu byinshi cyane ngiye bazi ko ngiye na mama wanjye amumubwira nyine kuko kira ararenze ni umwana mwiza cyane ni wa muntu nyine sha si ubunavuga gute naje muri timu ye mu kwa 12 ku mwaka ushize ugiye kumara uyu mwaka muri make ngiye kumara uyu mwaka ngiye naje muri timu nari mushyashya gusa naje mu kwezi mvukiramo timu yose yangwa anniversaire ndi mushyashya bwari ubwa mbere mu buzima bwanjye abantu bicaye bakankora anniversaire ni ukuri kw'imana iba byaranshimishije nta muntu warunzi nari umwana mushyashya muri timu wenda n'igihe atari kubiha agaciro ariko abiha agaciro mani kiramana uzi ko kira yazanye nyagahene ejo bundi nyagahene yaraburirize inyenyeri yabuze indi nzira ukuntu nyagahene ari gusa ngiye mumbaze twirwanye kuri ti ehe bimeze bite nyagahene man arasa neza cyane urareka nkubwire nimuzabona umuntu akora ibintu bikanga akagerageza bikanga muzagende murebe neza ko abantu bari impande ya kenshi atabarya
urikumva buri yukorana n'umuntu kamurya n'ukuri kuma nage n'ubya bikonda pe na umugisha rega ni huva umugisha ni huva urikumva biranga kira ni wa muntu ushanga kugira ikibazo niyo aba yaraguhembye kamwanga kira mfite ikibazo cy'aya mafaranga nta nubwemera kukupara yagwa kandi kindi ntago yagukata uwo muntu wa none reba umuntu ureba mana ubuzimanya gahe nabayemo harakantu ngiyewe kira n'insanzwe imemera mvuga nyafasha ibaze ko nyagaye naramuruta kure kira none nitujyana mu mwugaho amukubye kenshi kadashoboka ariko icyo kintu kira akamufata akamuzana akamuhindura ubuzima mana ukibona nyagaye ne gutya uhita ubibona nyine nabonye video ya mbere kuri nyakiso ndavuga nti mu masaha yonyine tubaze kubona nyagaye nere bukunase uzi kuna ari gusa neza Kirano nabonye ama video yagiye kumushopping ya ngari kurya ngo ikintu cyamere ngo kira yishuye tanyaga hene ni kitwipura nyine kira si man bite no kuno kira ari umwana mwiza ntazigera asubira inyuma azakomeza azamuke kubera ko imigisha y'abana afasha amasengesho bamusengera agera ku mana ah mwigira hike mu gufasha njyewe nange ikintu nchobaye ku muntu cyose namufasha ubona nta kintu ushobaye wankorera mana wese nako hano anzara abana bababaje njye ukuri ku imana ngende ndagutangiza groupe yo gufasha abana ndio ari fresh nukuri tuzaba duhari rwose nukuri ndi kubipanga ngende abizi kuno inzara ryana pe ariko ngiye ndashaka niyo yababana batarenze veni umuntu akajya avuga ati nange mu buzima mfite inshingano z'abantu mfasha z'abana veni ibyo bintu ni byiza n'ukuri ko Imana gufasha ni byiza iyo ubonye ikintu urusha umuntu ukakimufasha ukabona ahantu ushobora kumugeza wamugeza ngiye nizeza neza ko bikunda ngiye mfite ingero z'abantu benshi sinabavuga bagiye barya abantu bakorana ibintu bikaka kubarya kubarya se oya ndi kuvuga umuntu mushaka kuba mwakirirwana imvune uri kumva akavunika uwo musaruro ubonye ukawurya wenyine kandi nawe yavunitse ukibagirwa yuko ashaka no kubana yavuye yaravuye n'amaguru ibyo bintu ko imana ibikureye ba mugani wa Brian yiturije yipowe yarangiza ikaguhanira mu maso yawe rero nimba uvunikanye n'umuntu biha agaciro ndega ntuzatekereze kujya gufasha ukugeze mu bibazo bwangu iyo menya ni mbi uzi iyo menya navuze ni nyinshi cyane sinshaka kuzongera kuzivuga ni nyinshi pe cyaki navuze iyo menya nyinshi ntabwo nshaka kuzongera kuzivuga hebyiri wicuza ni wakoze zimenye ntabwo nabivuga watubwiye iyo menya byiri wakoze oya iyo menya ya mbere ni umuntu nazanye mu buzima bwanjye atarakenewe arabwica arongera busana eh ndongera ndabusana hasana rega wa kabiri inzu yaguye ntabwo ivuze ko itazongera kubakwa ngikomere noneho n'ubutawubakana beto pe ubura naho wubatse kuri kibeto ubu rero reka mbabwire ubu nta muntu uba wambabaza ubu narababaye nta kintu wababazamo mfite umutima ukomeye akomeke nasigaye yego ariko si kuki abanyamakuru mwese mumbwira ngo nyine ngo mfite nyine ngo bameze nk'umuntu ufite ikibazo nk'ikintu cyamubabaye njye mba nshaka kurira nshaka kuzarira biriya ndabyibuka njye kuzaboro uzashaka uburyo ujya kurira ibaze ko Irene yambwiye ngo Irene n'ubwa gatatu twari dukoranye ikiganiro ejo bundi nibwo yambwiye ngo Miki mu kiganiro n'unya murabyumva Miki ufite ibintu byakubabaje udashaka kuvuga yego kutabivuga kawe niko kutaruhuka rero reka mbabwire nta kintu nzababwira Miki basi tubwire ikintu kimwe njye hari ibyo wambwiye wo mu kiganiro cyabanje barabizi ako kari Mikeza Miki ndagukunda nakintu mbuze oya iyi makeup ya mpenze ukuntu urira ndabyumva ase kuki ubwo niyo cyamwe n'ushaka gushyiraho ndi kuvuga nka rigari rugaju ni ibintu nyine numva kabyumva neza kuba warira oya shaki ni ibintu bidatangaje kubera ko waba uri kuruhuka oya nago ntago oya nta nshaka kumuriza ntago nari Miki wa muriza ngo bikunde ibyo kibazo nago nari ibyo kibazo dufite gihari kwagiyeze giye sigaye kigari wenda nibibazo bibiri hari cyazo ngo cyo gusimbuka ikibazo cyo kurira kwa Miki oya birabye ni mugaseke umugabo mugaseke imbohe yego uyu munsi niwe ejo ni wowe nitunabiye none ikintu gipamba giye kintu cyambabaje narayipostinze no kuri site yange nabonye nuko saga zose iri kuba ari abagabo bari kujya gutanga ubuhamya ku bandi bagabo rero shareka mbabwire muri iyi tujye twemera ku buzima ari gutse n'inga ariko babwira ari hasi ejo ikintu nashatse kubaza navuze ngo bamushize nkari yabakavuga umuntu utabikora namutera amabuye inde
Inde. Uwasimbutse nyiri uri kuvuga. Uwo mwavugaga. Se kufutse nizo kubivuga. Ninde wa nta wasimbutse tuzi. Weho wasimbutse eh nako. Icyo gusimbuka. Nanjye ndi kuvuga umuntu wavuze iki? Wasimbutse. Oya no nago ngomba kumeshoninga. Havuze ati mu mutera amaguye. Ninde wayamutera cyo urimo wayamutera? Yese nshaka gutera umuntu bintu. Kibone niyo na. Oya. Si kibazo cyuko nabikoze. Niyo byabimeze bite? Oya bibaye none itegeko bati wowe ntago ubikora. Nimba ntago utarabikoze ngamutera ibuye. Ndamukubita menshi ari. Ntago abikora. Kubwiza ukuri yego. Gusana no umugore ngira. Ntago mani uremva ngumbwire isiko nimeze. Oya nanone biriya. Sirazenguruka. Biriyo byagiye hanze nabyo naga. Nyine biba bingombwa koko twabivugaho ariko ntago ari igisobanuro cyuko ufata umwanya wo kwicara ku muntu ngo kanaka byamubaye kanaka byamubaye no. Nyine oya manzombi kintu nashaka kubabwira nyine ngiye kintu nashaka kubabwira nimbugiye hariya nyine mugenzi wa kamucira ite kukamuvuga wemera ko uwo muntu uri kuvugisha nawe ari waza kuvugisha shareka mbabwire ngiyewe hari nk'ibintu mba nekereje reka ngumbwire ngiyewe hari abantu nzi banciye hiteka urangura garuka 2022 Nyeje bundi. Nyeje bundi. Imyaka ingahe? Ashize imyaka ine. Reka mbabwire. Nari nagiragira mu nitatu. Abo bantu oya ni nka 2019 gukirangira. Yego. Abo bumvaga ko ubuzima bwa Sifiwe reka mvuge wenda muri Sifiwe. Bari bazi Sifiwe. Burangiye mpfuye. Uri kumva? Mpfuye. Nyine handi ubona inshuti zose zagushizeho. Niyo mpamvu ngiye kumana. Ngiye sinzi tu. Ni nyina kakanya nibo abantu ahubwo babashaka kungarukira kuko nibo bameze nabi ndikumva cyo kintu mvuga ngo nta muntu z'inzira z'Imana inzira z'Imana zirenga igihumbi mu gihe uziko ushaka wenda gutega hashizeho umuntu ariko ahazaza ntahuze yego nago ngiye kakanya naye nziko nzaba miki w'uyu munsi nta kakanya nzaba nziko nyine man nima kibona ntago bizaba mu mwaka utaha ntago mbizi gusa uko nzi icyo nsenga imana nuko bizabyiza kurushaho yego uri kumva ntago nari nzi ko nzaba mfite inshuti nyinshi cyangwa mfite abantu benshi bankunda ni motoka ibyo wenda uri kumva icyo kintu ndi kukubwira njyewe ntago bizigera biba wenda ntago nza ejo uko bimeze nuko bizabigenda ariko ngiye sinshaka kuza ngo nicare kuri mikoro nshire umuntu iteka ya sinabikora ibi sinabikora nukuri ku Imana hanyuma miki reka ngende namimeshuninge wenda shobora ko yanze kubivugaho iyi saga iri kwitirirwa murungi sabe ntiturabona ntiturakonfirimwa ko ari we cyane ko nta mashusho dufite akeye yagaragaza ko ari we ibyo twabonye ni ubucaho ngo ni uwaryamye biri kuvuga ko ari sabe iyi saga yakwigishije icyo tujye tugiye kujyamo kuko ntabwo twese nawe wari uhari bafata iyo shusho ariko iyo saga yasabe yakwigishije ikintu yanyigishije mu buzima ni ukumenya ko byukorera mugenzi wawe nawe ejo byakugarukira ukiga kubana n'abantu neza kubera ko akenshi ibintu bibidukora nibyo bitugaruka ntuneze gusa nyine nta kintu sabe kibinzi yakoze ngende kugendera wari bisona nawe nibyo bayikoye bari kugira ngo ari kibazo cyo kumushyira ngende kugendera kubyo numvishe twese ibyo turi social media tuzibaho byo turubona ngiye twese nibyo tureba ni nako kazi kacu niyo mpamvu tubireba akazi gacu nokureba abantu nabyo nyine natwe dukuremo content ufite ka eh nese kara ka video ni katangiriye kwa karara njya kuzenguruka cyane umbwire cyane zitariho katariho nyine no karara cyagiye yaranye 40 y'abasubscribe ako mureke mbabwire kubera iki ibintu mukora mwibanga mubizana kuri nyine hari ukubora umuntu wa mubanye neza muri inshuti magara nyine muhunga gutya hagurutse nyine nange nagaragara nta shari ririmo amashari hara hari hano hanze kandi reka mbabwire nimba ufite abantu bakugirira ishyari menya kuri gukora pe menya kuri gukora ugasubira ako kantu gasubiramo neza wito uri pose mba ari kantu gasubiramo reba hari muri kamera neza muzuminge sa mwana wanje muzuminge neza nimba ufite abantu bagufitiye ishyari menya kuri gukora cyane ahubwo wongeremo cyane ugira abanzi bene none aho abanzi bawe hari igihe kizagira ubone babaye abafana urema abandi bashyashya inka yanjye cyane nduvuga ngo mu buzima tugomba kugira abanzi kugira ngo twemere ko turi gukora ahubwo nugira ubuzima budafite abanzi uzamenye ko nyine nta kintu bakubonamo nta kintu uri gukora iyo ukoze cyane ugira abanzi kandi neza ni nabyo byiza ugira abantu nyine batangiye kugira ishyari nibyo byiza bikwereka kuri gukora ngaho ndebera urakoze ibintu byawe nta muntu umwe n'ubifitiye cyane rwose uri gukora
ariko kandi koko sabaherutse kwinjiza kuzuza miliyoni ntabwo ibyo mbizi yarayujuje aherutse kuzuza miliyoni yarayujuje kandi kuri kwimana bivuze ngo nakomeza akore cyane bivuze yarayujuje miliyoni icyo cyatumye zirasaga ziba oya si twavuga bishari no kugira abantu cyari bari gukora cyane cyi ari video nabonye kuri tele kuri tele nyine yindi yasohotse ngari kugenda ahantu ngari kugenda ire ya video abaye ariwe koko atari kubeshya wallahi n'imbere y'Imana uriya mugabo baba baramugambaniye n'ukuri kw'Imana eh wabibonye nawe bira bintu nabibonye kuko numvisha umuntu avuga ngarasohotse arasohotse baramukurikira kandi none uzi ikintu gitangaje umuntu wasobanuye ira video we ubwe yivugiye ko atarazi karisa bengo yamubonye ngari gusohoka ariko video itangira ari gusohoka nyine kintu nkubwira cyo kwisobanura uko nako ndo yifashe biba ari byo koko ariwe ko namuntu bizi nimba ari we ntago bigaragara mu maso baba baramugambaniye se ntago yabo bireba Imamu mubwira ni gute umuntu asohoka mu nzu ndi kamera uko igaragara ari iyo akahita avuga ngo arasohotse mana yabibonye sha none yari yifungiranye mu nzu iranzu wabonye ari igikoni yifungiranye mu nzu nyine wa kamera video yari mu nzu yo hirya ariko umani ka tubabwire umuntu nyine ushaka kuba yarakoze bintu umwana mubi ni ukuri kw'Imana oya mu mboni yawe we kora clearance ya mumboni yawe uko nge mbibona ko kabaye ari sabe abaye ari sabe nyine koko nge simbize uko na nagusabe turabura face to face no muri la video sinahamya nimba ari we koko ariko abaye ari we wabikoze yaba ari umwana mubi yaramugambaniye muri yaba yaramugambaniye abashaka kumwicira urugo uri kumva kandi kandi nagari byiza yabashaka no kumwangisha abanyarwanda niyo mpamvu nyine ara nyina rakaboro tugira abantu twese tureba YouTube kameze nka munyangire katubamo pe nimba umuntu aje agakora inkuru avuga nabi kana katuragendera mu murongo we twumve ko ari byo kandi atari nabyo bashaka kuba bafitanye ibibazo byabo bwite sinzi impamvu twe tuba tugomba kubyinjiramo niyo mpamvu mvuga ngo nimba uje ukavuga naye mugenzi wawe menya ko ejo nawe ari wowe uri kuri zimbuga none ikintu cyo batazi kuri no YouTube na nyina yigira ntanyira yigira kandi kinirenze cyayo buri wese agira umunsi we yo we buri wese agira samudi ntanyira yigira n'utarebwa uyu munsi jararebwa ntanyira yigira rero niyo mama abwira umuntu ubundi dukoze tugakora ibintu byiza binabirete dukangurira mu murongo na nimba ari prank wimba ari gushwana wenda mukabitegura iyo prank ejo mukiyo ibintu byo gushwa man Mani nimba koko ari byo umuntu wabo mwanga ku rwego yamukorera birabe no koko nimba ari sabe shareka nkubwi uwo muntu uvuga ngo ira video we ntago yemera niyo yaba ari nawe ntago yemera ko yaba ari ibintu byari mu mico mibi ni ibintu yagambaniye abaye ari we baba baramugambaniye umuntu wese ufite ubwenge yabireba nyina akabibona ni gute umuntu asohoka kamera iriwe iyo video yasohotse irahari ahantu hose irahari none uwo muntu wese avugiramo nimba wenda bataredinse bakayishyiramo ngo sabe ngo ushake ibintu wabireka Eh, kandi umuntu we yavuze ko ari ubwambere yaramubonye. Nase yaramubonye ahita amenya ibyo bintu kabikora gute. Baravuga ngo baravuga ngo Imana ihora ihoze. Imana ihora ihoze. Nimba wamugambaniye bizashira tubimenye hashira umwaka. Kandi narenza iki cyumweru. Hashira umwaka bizagaruka. Bizagaruka. Barinotse sabe ho naza ntago azakiriringa ibintu. Imana nka umwaka mubaye hafi koko nimba yaravunitse. Ngeze narenze imba yaravunitse. Mube hafi none ibaze kubona zinosaga uranavunise imvune nago yakira bibura numuntu nemera muri uno mwuga nemera muri no mwuga kwa azi control yizi mbuga cyane kazi tanze abantu benshi mu bari kumusagarira benshi bose bari ko bose abenshi bari kumusagarira abenshi yanabikoraga bakiga muri premier none umva rero mubwira iki buriya ikintu nyine uhimisha umwanzi wawe guceceka niko kano rero arusha abantu ceceka gusa cyo nzi cyo nuko icyo bibye ari cyo sarura ira video yibonye ute ira video wayibonye ute ntago ngiye nayo yari kwiruka bari kuvuga nayo ngo nabayibonye ubonye ya mbere yo kugwa ubonye sari iyo kuvuze mwabonye rega isibye ko natwe nta muntu wigeze ufatora ari gusimbuka sibyo nta muntu wigeze umubona ari kugwa ko kanye twe twabonye video ari hasi niba ko kari ngiye nta nubwo muzo ntago muzi kubyo kinavuga ngo uriya ni sabe oya nyine nicyo kintu nababwiye ko uyifatanyije niyo hanze tubona ko ari urujijo nyine ngewe ndi kukubwira ngo nicyo kintu nababwiye ngo hari bori tubamo ya munyangire uri kumva uvuze ngo uko ubitekereza wowe shako ari undi nicyo kintu ndi kuvuga biba ari byo baba baramuhemukiye kandi wabikoze Imana izamuhana pe yihanukiriye
nyine nago byaba ari byiza tuma muno bimukore wese imana imuhane mubabarire nako uko nawe nagaze ibyo akora Miki mwana wanjye ufite ize projet cyacu giye gusohora yo rekamanze tubabwire kuri filme yacu bita My Love iri guca kuri Regis Kit mugende mukore wa subscribe tushakuzuza igihumbi tumaze kugera muri 200 na muhite mujya kuri Miki TV show mukande subscribe direct umva muturebe tubafitiye projet nyinshi nyinshi cyane nigeze kubabwira ku bintu bya filime y'ubuzima bwanjye byo none biri hafi cyane bi hafi cyane ariko ntago bizaca kuri Miki TV show tuzafungura indi channel tuzaza tubivugeho hanyuma ufitiye he mishinga mushasha ari cyambere bagombe bamanze bajye kuri Dana and Lolo bakore subscribe Lolo ninde Dana ninde numuvandimwe umukobwa numukobwa umuntu biri kugutunga numukobwa neze Dana w'umuhungu abaho yego ahubwo se nuzi ko ntanuzi abaye sanda oya we ni Dana w'umukobwa uja ufite ubone izihe wowe cha ni ibintu byinshi turi gucishaho ama prank ama vlog ama story time bazaze bazabireba nyine cyane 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 gira kanu bamwe babwira abanyarwanda cy'abanyarwanda nuko mbakunda yonyine eh nuko mbakunda mbifuriza nibyiza byinshi cyane yonyine yonyine yo nibyo bintu ufite bwa basengera ndanabasengera niwe yonyine yego nta kintu ufite bwa nyarwanda ntacyo nokuri nta kintu ufite bwa nyarwanda ntacyo nuko mbafite umba mbakunda nyine si cyo kingenzi maze mbasengera niki cyakerekana ko ubakunda niki cyerekana ko ukunda abanyarwanda niki cyerekana ko mukunda abanyarwanda nuko nawe babwira n'isi bose ko ntafite uburenganzira bwo ko nabahora abo ngerageza guhura nabo ndabibereka ubereka ute kubafasha ibyo bansa bya mbaye mfite ubushobozi nkibiki nkibiki biterwa nubwo ubufasha baje bansa ubusabwa kenje nubwo ya ubwo bagusaba kenje n'ubwo ngubwo nk'inshuti zanjye nyine ibintu baje bansaba ushobora nk'amika ashobora kumbwira ati nkora aka kantu nk'akamukora simba mukunze ubabajije ubufasha bagusaba kunda gusabwa aha ubufasha nkunda gusabwa yego neza nibwici nibwira mu mahubiri bwo abubiri kuba twaganira nabafasha ariko kiwagiyumva bare ngombwira bwa kabiri kuganira haniki umuntu ashaka kubwira ati ndi ko mfite ikibazo akakikubwira akakikubwira umutatsi zaganira wo yego mi amagambo abiri rw'abanyarwanda ubundi twitahire shangiye mbere na mbere ndabashimira ku rukundo mwarangaragarije ntago ibyo shanago nabitekerezaga none urwo kuri The Choice bworora kabije abafana ba The Choice murakoze cyane nabayikoraho nabayikoraho mwe mbakunda cyane natwe turagukunda yavuye kuba tuba tuziranye tuba bavana ariko nabitarenze kubona musaza wawe umeze nkanjye shano wenda nubwo atagusura mu bitaro akaba yagiye mu kazi akazi nakambere ubwo ari ugiye gukora yo kwishyura ibitaro nta kibazo yego urikumva yego nukuri mukomeze mutwereke urukundo tukomeze tubahe projet nyinshi cyane kandi nimba ukunda Miki kunda na Regis biragendana hanyuma ndabashimiye cyane naki bye ndabashimiye cyane mu kivandimwe nese kudushimiye uhagaze nigo mpagarike n'ubugingo oh The Choice Live.